Uguze telefone ku isoko, wenda se uguze Tecno Spark 40, cyangwa se uguze Pixel 7, Infinix se, ndetse n'izindi telefone, apfa kuba ari Android, ufite uburenganzira 100% bwo guhita ugenda muri device name, ugakoraho rya zina rya telefone, ugashyiraho izina ryawe, kuko telefone iba yarangije kuba iyawe. Nyegera tugendane nkwereka uburyo wabikora. Uraza hano muri setting ya telefone yawe, nurangiza uscrolling gatoya, umanuke hasi, uze hano handitse about phone. Noneho nuhagera urahita ubona ahantu handitse device name, uhakanda uku nguku. Urabona ko urahita usangamo izina rya telefone utunze. Ngiye ntunze Pixel 3a XR. Noneho nurangiza bino ubisibe, ushyiremo izina ryawe uku nguku, nurangiza ukande hano kuri OK. Iki gihe uzaba wabikemuye, amazina yawe niyo arahita aza hano muri device name, aho kugira ngo hagumemo bya Tecno Spark wati niki niki. Nimba bikoze bigakunda, twandikire muri comment. Niba hari n'irindi somo ushaka ko tuzigaho ubutaha, uryandike muri comment, tuzahita turirebaho. I'm here for you.